Yego sha, niyo mpamvu wowe umaze iminsi unsuzugura. Reka mbabwire, ntimuntere umwaka. Nigiriye ku isoko guhaha, ariko ibyana, sohoka, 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 ihute, ihute, mva mu maso, yihuta, ntera kuri kazi. Ndaza kukwereka wowe, urambona mve ku isoko, urambona. Urukundo rwaranyanze, rukundo we unziza iki? Iyi nzira y'ubuzima. Ariko muzi ko Cyusa abarusha ubusirimu. Wayitumije ikirahure, ariko mwebwe muhafi ngo hano ngo ikirahure ngo kibibishya soje. Kiyimara vuba, ntureba? Nuko nayishyizemo yose, nuko nayishyizemo yose. Ishiriramo. Ntabwo yuzuye ikirahure. Ah, anyways, bakobwa banjye rero nkunda, nshimishwa cyane no kuba ni papa wanyu. Biranyubaka cyane kuba mfite abakobwa Rehema, Cyusa, bize. Ndabishimira cyane, mwatumye nitwa papa, kandi nishimira uburyo mwubaha ababyeyi banyu, muri urugero mu bandi bana. Nishimira ko mukomeza mukanyubaha cyane, ku buryo ndetse ari nk'ibishoboka mu rugo iwanyu, hari iwacu twese, hazajya haba abantu bakakora urugendo shuri kugira ngo baze barebe ko abana banjye barezwe no ku mashuri. Kuba muri iki gihe nta mwana bigeze baha weekend ku ishuri bamutuma umubyeyi, ni ishema kuri njye. Ndabakunda cyane. Natwe turabakunda. Ikindi, nkunda uburyo mukundana. Iyo mbonye Liza afasha Cyusa, nkabona Rehema nawe amwegera, numva ari byiza cyane, bintera ishema cyane, bikantera ishema kuri papa wanyu. Ikindi, mufite amahirwe cyane, uyu munsi mwakuriye mu biganza by'ababyeyi bombi, ntawigeze abwirwa nabi, ntawigeze akubitwa. Ariko ugiye mbabwiye amateka yanjye uburyo nakuze, niba mwababara, niba mwaseka, sinzi uko mwabyakira. Papa wanyu mubona aha ngaha yavukiye mu muryango ukennye, yarakubiswe inkoni. Njye nakubiswe inkoni kuri nayize imyaka 20 hano ku kibuno hakiriho ry'abana. Ntamuhora iki? Namwe musubire inyuma murebe iyo mwakoze amakosa. Mwebwe nimujya mukora amakosa, ukumva ko nyine papa nabimenya ko wakoze amakosa, mama akabimenya, ndibuze guhanwa cyangwa ntonganya, siko bimeze? Njyewe yaragendaga, nakunda gukina agapira kandi nari umuhanga no ku ishuri, ariko bikaba ko nzinduka kare nkajya kwahirira inka, nkajya nkasiga ntuye amazi, navomye amazi. Nabaga mfite ikibindi, murakizi? Liza, ikibindi urakizi? Reka, ikibindi urakizi? Uwo urakizi? Urumva, nkasiga ntyujuje amazi, ariko nyine ntabikora ngakubitwa, natinda kubyuka bakamenaho amazi. Cyane. Ayo mahirwe rero byose byavaga mu bukene. Urumva, ubu se mbabwiye ko ngewe ngo bamubona aha ngaha nambaye box, icyo bita box murabibona, icyo gihe twahitaga ikariso. Nayambaye mfite imyaka 20. Nje kuvuga ko wagendera ku ishuri wambaye gusa. Gusa nawe urakabye. Ntabwo nari nambaye ubusa, ariko nambaye ikabutura. Uzi kujya kwituma. Oya, no, reka mbabwire n'amateka yanjye. Icyo gihe toilet paper ntizabagaho. Iyo wagiraga amahirwe, ikayi ntawayikoragaho, rwa rupapuro rwo mu ikayi bagarukomera. Wajya ugafata nk'ikibabi cy'intuza, ikibabi cy'umuravumba cyangwa umubirizi, akaba cyo wihanaguza hariya hasi. Babyita kwiheha. Wajya kwiheha, urumva ntabwo uriya mwanda washiragaho. Wajya kureba ikabutura, ugasanga hahandi mu iteranyirizo twaragiye tumwiramo, twumiramo. Icyo kintu waracyumva? Ni ukuvuga ngo njyewe natangiye primaire, ntangira primaire, urumva nambaraga ikizibaho. Murakizi ikizibaho? Ni wa mwenda bambara ugeze hasi, mbese nk'ikanzu y'abakobwa. Niko nyine byari bimeze. Noneho ngiye kubona uniform cyangwa uniform byarangora, nkambara ikizibaho gipfa kuba gisa na kaki, nkagera nta n'ikabutura imbere. Wenda we byabagaho kubera ubukene, nta wundi n'abakire ntabwo hari nk'abana babaho gutyo kandi ari abakire. Oya, aho abakire nyine urumva baba bagomba gutandukana n'abakene. Urumva ikindi gihe naryamye ku mufariso ngiye muri segonderi. Kenshi hari bavuga, ariko nk'uko wenda bakabwira nabi bikagenda gutyo kubera ko mwari wenda muri mwabakire. Hari abandi bana babibakorera ari n'abakire. Urumva twajyaga mu bakire tugiye nko kurya umuceri, tugiye bagiye gukoza ikirori. Iwacu nta birori byahabaga. Kurya umuceri, kurya iyo nyama. Kuvuga ntabwo ari kubaza nk'uko bakugezaga bakubwira nabi, bakakumenaho amazi uryamye, wenda ibyo babikoraga kubera ko muri abakene. Oya, ntabwo ari kubera ko turi abakene. Aba bavuga ngo nk'iki cyana, ibitutsi biba byose by'uko bakutubona wowe uzimarira iki. Inda bigutukaga. Mama, ibi ntabwo babikoraga kubera ko batwanze, bari kugira ngo tugire abagabo. Niyo mpamvu natwe twakuze tukaba abagabo, tugakora cyane, uyu munsi mukaba mumeze mutya. Twaje hano rero kugira ngo tujye tuganira, tuganire, kandi mutaganiriye na se menya. Très bien, enjoy. Buri wese atumiza icyo ashaka rwose, mwenjoy abana banjye. Interested. Nicyo yishakiraga. Ikindi, ntimugire ikibazo, amafaranga arahari. Buri umwe muri mwese, buri umwe wese naramuteganyirije, kandi nawe ko nzakora surprise, sibyo? Byera. Bavuga burushete. 5. Waiter! Yes, sir. Enda hano. Musore, waramutse neza. Vuga wigiye hano hirya, sobanurira iwanyu uvuga ni iwanyu nyabaki? Urangiye nta wacungira. Ngaho nyumvira, ubundi ufite indimi zingahe wowe? Ndahafite, nta wacu ngira, bite byawe? Umva, naje hano nje gushaka akazi kugira ngo ndebe ko nanjye nabaho muri Kigali. Ubuzima bwari bunkomereye, nuko ndisanga. Wisanze aha? Hanyuma se bosi wawe aguhemba ngaho ari we mugabo wanjye? 50,000. Mirongo iki? Ariko n'imodoka urayikanika, ntabwo ari ukoza gusa, ntabwo ari amasuka gusa. Aya ni koza imodoka no gukora ubuzamu. 50,000? Yego, mabuja. Mama we, ukaba ucyambaye bodaboda? Ha? Yego. Abantu bo mu byaro ubundi mufite ibihe bibazo? Muza mwigira nyoni nyinshi, ibintu by'imiceri n'amafiriti byabageramo mugatangira gusa gutereta abasore, abakobwa bose ba hano muri karitsiye, ibi bipangu byose ukabizenguruka. Ubwo urimo kwibukisha gutyo umutwe uzi n'amabukora. Jane, ni ikibazo cy'ubuzima. Hanyuma se ubundi izina ryawe ni irihe ko ntarimenye? Nitwa Kim. Iryo se niryo zina ry'Ikinyarwanda? Mwagiye muvuga amazina yanyu mwiswe n'ababyeyi banyu? Niba ari na ribi hano nta kibazo rwose, ntabwo nguseka, ntabwo iryo ari izina. Nitwa Iranzi Kim. Irakoze nyine. Ubu se umuntu izi koko? Mana yanjye, aye, yewe, ntaho ikoze rwose, nta naho pe. Ariko murandenganya, nta cyaha nakoze. Urasekana nande ko umuntu utangiye kwisetsa? Yewe, sharigero, utangiye kwisetsa. Ntabwo nari nsetse. Ngera nta hantu, nta muntu ujya unsekera uko abonye, wumvise? Ubu ngewe ureba hano narababaye, nariye umwanda. Ibyo 50,000 uyu mugabo akujugunyaho, njyewe nari nabanje kugira ngo n'imodoka urayikanika, ugakuramo amapine, ukongera ukayasubizamo, warangiza ugafungura muri moteri nayo ukongera ukayisubizamo. 50,000 uri umuzamu woza n'imodoka? Ariko akazi kaba kagoye, urumva umuntu aba adasinziriye nyine, ushobora kugira ibibazo wenda bakatwiba. Icyo gihe ntabibazwe, nk'ugomba kuba ndi maso. Wabibazwa se wakwishyura iki? Tuvuge hagiye nk'ipiyesi imwe y'imodoka, ingurube z'iwanyu zabyishyura? Ntacyo, nta n'izo tugira, ntacyo nakwishyura. Niyo mpamvu nawe ndara ntasinziriye kugira nibura nkore akazi neza. None se kumbwiye ko utagira iwanyu, ubu uri ikivejuru cyaramanutse kiraza no ku butaka bwa hano i Kigali ngo ba ko mbona se utari ikivejuru, ko ibivejuru biba bifite andi masura atari nk'ay'umuntu? Ntabwo ndi ikivejuru, ariko ntabwo naje i Kigali nje gushaka ubuzima. Nayo mvuye no ku muhanda, utuntu nacuruzaga tuza guhomba, urukombaho niko kwisanga nje gusaba akazi. Nawe nta kindi kibazo cyane ni uko. Mbere y'uko uza gusaba akazi hano se wabagahe, wakoraga iki? Nabaga ku muhanda, nacuruzaga amagi. Hanyuma ayo magi kuki utakomeje kuyacuruza? Naje Ninde wakuzanye hano mbere na mbere? Kugira ngo uze ko ntabwo wigeze usona ngo numve hari umuntu usonnye, we nabonye gusa bakuzanye wageze hano mu nzu. Byagenze bite? Jean, nari ndi kuzunguza amagi nzamuka ruguru. Hari umukobwa wo mo hano yajyaga akunda kumpahira nta muntu. Witwa nde? Yambwiye ko yitwa Cyusa. Ambo aguhahira amagi ahiye se? Yego. Amagi ato aya ngaya yo bajyana mu ndobo gutya bacuruza? Yego. Ibyo rero byaje kugorana rimwe, naje ku imvura yigeze igwa ahantu nari ndi, ntabwo amagi yose asanga ku muhanda. Rero amubwira ko nyine hano icyo nshobora kuhasaba akazi bikemera. Cyusa arakubangatana, yari asanzwe ucuruza amagi? Ntabwo yanzanye mabuja. Byagenze bite? Wumviye ko ari Cyusa akuguriraga amagi? Yaranguriraga. Hanyuma niwe wakuzanye hano, nicyo bisobanuye? Yambajije uko ndi kuba hano, mbwira ko ntaho kuba mfite. Ese wandangiye akazi? Mbwira ati uzaze ubaze mu rugo, nigeze numva bavuga ikibazo cy'umuzamu ko iwacu afite intege nkeya, ko nibura mwajya musimbura. Nuko naje hano, ariko ntabwo ari Cyusa wanzanye. Amagi atogosheje akaza akayakugurira akayarya. Ubwo se icyo gihe yayariraga ku muhanda cyangwa yaraguraga akayazana hano? Byabaga bimeze bite? Wenda naramupfunyikiraga, ntabwo yigeze yarira ku muhanda. Nabonye ari umukobwa wiyubashye atarira. Aho si wowe wamushyizemo agasuzuguro ko kunsuzugura? Nta kindi kiduhuza, ni ukuri nta kindi kiduhuza. Duherukana ubwo, n'ubu mu rugo ntabwo tuvugana, nahawe condition ko ngomba kwitwararika. Ariko we muravugana? Oya. Okay, ndabyumvise. Ubwo ibya Cyusa n'amagi atogosheje ku muhanda nabyo ndaza kubimenya. Hanyuma ikindi, ngaho ikomereza akazi kawe, naho umushahara wawe ndaza kuwigaho, kuko 50,000 hano ntabwo ukora ubuganga. kazi nyine. Ariko nyuma yo ku kazi nambashe date pase ibi byose si wowe Kwambaye neza cyane. Wese si uri umwenjeniyeri? Twirukanye umukozi none do Ko ndibaza wajya nabikuyemo akazi ukora ntabwo hari kagombera kwambara neza kuko ntabwo ugiye muri office. So kugira ngo wambare ikote kandi uri umufundi. Wajyanye naje nayikanjakanja neza. Oya biragoye, wambaye neza nta kintu bigutwaye. Nambaye neza. Nambaye neza. Nta soni nk'umugore nambaye neza. Ese bigenze gute kandi noneho ko tumaranye iminsi tumeranye neza nkabona uba utangiye kongera kuzana bwa burakari bwawe mumenyereyeho. Ngiye mu kazi. Okay, akazi keza. Nsange wapakinze. Unagize neza? Wapakinze. Kubera? Singusanga ngaha. Oya, ibyo ni bishyashya. Nsanga ku gasura kawe hyo kagiye kavuye mu rwanjye. Ibyo gusakuza kwawe rero nabyo. Kubera ko amasezerano twagiranye nta na kimwe twagezeho. Seseme irihe? Ese ese indabara downloadinga? Indabara downloadinga. Iseseme irihe? Irihe? Gabanyijwe. Reka nkubwire. Gabanyijwe. Wankora mu bwonko. Njyewe reka nkubwire kwishyira hejuru mbwira nicyo kintu kintesha umutwe uva nkubwize ukuri. Banza umbwire iyo nda yawe. Nzajye kuri social media downloading nyitere. Akoreye musakure. Musakure. Urukundo rwaranyanze, rukundo we unziza iki? Iyi nzira y'ubuzima iragoranye, ubu buribwe ni bwinshi, umutima ukeneye ihumure, kuko ndi kugenda inzira y'amahanga, kuko ndi kugenda inzira y'amahanga. Ndabizi ko nawe utorohewe, tuzi umutima wakoze ibyo wasabwaga, igihe kizagera izuba riturasire, Imana izaba mu ruhande rwacu. Ntabwo ubuzima buzahora inzira y'amahwa, ntabwo ubuzima buzahora inzira y'amahwa.